twaracanganye cyo tugera turinze zengere noneho nabashumba twagahungiyeho nabo babaye inzahare ari mu mafaranga bari mu bimodoka bafite abazimu barenza bo twifitiye nk'abakristo tuvuga ngo ndaza kubibona pa company z'abantu ya reka mubwire ukuntu ari company z'abantu sibyo ntuje umva barwanye bakarwanira ku gatute baba piki ko ari umurimo w'Imana Imana ntijiga amafaranga amafaranga ajya abakozi b'Imana shati na maturo isaho urabona ni ikibanzu yatuye ikibanza ngira gutya zirebe harya ngo umugore nawe wamurongoye ndamurongoye mu maturo kubera yuko nta kandi kazi ndakora kuva nagera ikigali Nyinshi mu nsengero zo hirya no hino ku isi ziri kugira kugabanuka kudasanzwe kw'abayoboke bazo bitewe n'impamvu zitandukanye gusa iyo uganire na bamwe bakubwira ko bagumuwe n'ibyo baziboneyemo birimo kuba abayobozi bazo basigaye bimirije imbere kwigwizaho amafaranga ava mu bayoboke bakabikora bihisha inyuma y'ijambo ry'Imana ryiganjemo n'ubuhanuzi mu bihe bitandukanye na hano mu Rwanda hagiye humvikana inkundura z'abapasiteri barwanira amatura mu nsengero ibyagiye bituma hari n'abazifite imishingano bagiye batabwa muri yombi bagatanga ibisobanuro ku gukoresha naba amafaranga atangwa n'abayoboke bayo madini urugero nko muri 2017 inkuru yabaye gikwira mu itangazamakuru ryo mu Rwanda ko hari abayobozi batatu mu itorero rya Pentecote mu Rwanda ni ADPR batawe muri yombi na polisi y'igihugu bakurikiranyweho gucunga nabo umutungo waryo icyo gihe hari hashize iminsi muri ADPR havugwa abakristo badashyigikiye imikorere y'ubuyobozi buriho irimo no gusesagura umutungo w'iri torero maze mu kumvikanishijwe iryabo bibumbira mu cyo bise komisiyo nzahura torero Uru rugero ndetse n'izindi zitandukanye ni zimwe mu zituma hari bamwe mu baturarwanda bagiye bahindura imyumvire bari bafite ku madini bitewe no gutekereza inshuro irenze imwe ku byo bayaboneyemo ibituma bagaya abanyamadini bakabayoboke babo amafaranga arimo n'ameze nk'adafite ibisobanuro ariko bakagaragaza ko hari n'abayoboke bagifite ubujiji bakayatanga badashyizemo inyurabwenge twaracanganye cyo tugera turinze zengere noneho n'abashumba twagahungiyeho nabo babaye inzahare ari mu mafaranga bari mu bimodoka bafite abazimu barenza bo twifitiye nk'abakristo tuvuga ngo aya madini dufite uyu munsi sorry to say so jewe ndaza kuyabona nka company z'abantu mu isezerano rishya iyo biba ari mu isezerano rya kera twari kubyemera ariko mu isezerano rishya ntabwo ari uko bimeze ni ukuvuga ngo ndaza kubibona nka company z'abantu ya reka mubwire ukuntu ari company z'abantu sibyo ntuje umva barwanye bakarwanira ku gatute baba piki ko ari umurimo w'Imana harabuge ndumva akavuga ngo Imana ya dadi uvuga post apotre cyangwa umushumba we Imana ya naka iyo niyo nizeye wo gatsindwa n'Imana we waretse ubwo buhumyi no kutamenya ntabwo ari byo ni Imana yawe si Imana ya ntuza ni Imana yawe kuko umwenda wari uri ahantu hakigira wavuyemo kabiri watabutsemo kabiri kugira ngo buri wese yigerere imana ntijiga amafaranga amafaranga ajya abakozi b'Imana shati na maturo isaho urabona ni ikibanzu yatuye ikibanza ngira gutya zirebe harya ngo umugore nawe wamurongoye ndamurongoye mu maturo kubera yuko nta kandi kazi ndakora kuva nagera ikigali saba yabeke gusa bafite uko bumva ingingo kuko hari n'abavuga butumwa bafite amazina azwi hano mu Rwanda bafite ibitekerezo bitandukanye ku mitangirwe y'amafaranga mu madini cyangwa akaba yahabwa abafatwa nk'abakozi b'Imana hakabamo n'abakibyimirije imbere ntabwo uzaza hano ngusange dufite ngo hariya n'agaseke k'abakene kariya n'akabanyeshuri kariya n'akabashyitsi oya ibyo ngibyo iyo ufite paruwasi igenda neza ukagira itorero rikora neza abakristo batanga amaturo bagatanga icyacumi wowe ugakora budget y'itorero ukaboruhereza ntubahoze ku nkeke y'ubuseke mirongo ngahe butonze umurongo biriya ni imikorere mibi uraneza ubuturo bw'ibihumbi ijana nakubwiye ko ndi umutindi ariko buri iyo umuntu agusenge urwaye kanseri ukamusigira inote ya bibiri afite abana batandatu ubu barako wewe uwagwa bibiri wayakoze iki oya byamuvane uyishyireho wowe reka dusenge noneho sawa ko bazana bagongera mu muhanda ariko wabaye ute bazabagonga abanyakigali imiturire yanyu imeze nk'iya Kayini izafata ibisekuru bine ndabarahira uwiteka Yaryo bagonyika amaturo sinajya amaturo ndajya amakara ndajya umuriro nyika amafaranga abantu batanga amafaranga amaturo ariko noneho sindaransenga ngo bature kuko igini ryarapfuye umuzimu wabwiye undi muzimu igini ribwira igini inyatsi ibwira karande ubukene bubwira ubutindi nyabingi bwira ryangombe bati muve kwa Joseph the vibe aravuga rero ngo nzasubira hasi subundi nashoye kuba hari abayoboke b'amadini basigaye babona insengero zimwe nka business kurusha kuba ahantu ho kugirira ibihe byiza byo gusenga ni ikibazo mpuzamahanga kuko inkuru nk'izi zumvikana no mu bindi bihugu nko muri 2020 hacicikanye inkuru ya Chipirilo Gama umunyamari uzwi cyane ku izina ry'umuhanuzi Bushiri watawe muri yombi akurikiranyweho gukoresha nabo umutungo w'abayoboke be mu gihugu cy'Afrika y'Epfo
Icyo gihe Perezida wa Afurika y'Epfo yageze aho yinjira muri iki kibazo asaba abenegihugu gutahiriza umugozi umwe mu rugamba rwo gucoguza abapasiteri bigize intakoreka. Ihuriro mpuzamahanga ry'ubukungu ni World Economic Forum muri 2017 ryatangaje ko idini rishobora kuba ari business nini kurenza uko umuntu ashobora kubitekereza. Rivuga ko nubwo ubwitabire bwo kujya mu nsengero bwagabanutse mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, amadini yinjirije iki gihugu miliyari 12 z'amadolari mu bukungu bwacyo mu mwaka wa 2016. World Economic Forum yagaragaje ko aya mafaranga aruta cyane yinjizwaga n'ibigo by'ikoranabuhanga bikomeye ku isi nka Apple, Amazon ndetse na Google, akanaruta cyane kimwe cya kabiri cyayinjizwaga n'ibigo bya mbere mu gutunganya gazi na petrole.